Mwanya nk'uyu mfashe nka Napoleon, bazaniye urwenya bita inkirigito. Ubwo abagira amenyo mutangire museke. Inkirigito ni uko ubwo kururu y'umusore n'inkumi irangirira mu gitanda, amutera imitoma atitangiriye itama, hava amuteye inda. Murabizi iby'urubyiruko rw'ubu mwabantu mwe, iby'isi bamwe babigize ubusa, usanga ibyaba ari ugusamara akisanga asinziriye akahava asamye inda itateganyijwe. Nuko ubwo uwo mwari uwamwibarutse amubajije uwayimuteye, araruca ararumira. Nuko ubwo aruciye, umwunganizi mu by'amategeko noneho asaba ko urubanza barusubiramo. Ati mugomba kurusubiramo, ati rugomba gutangira hari uko umutangabuhamya ahageze, noneho iburanishwa rigakomeza. Nuko ubwo mu gihe ryari rigiye gukomeza, noneho babona ko araje. Ubwo murabizi ukuntu yarijemo mwabantu mwe, yaje n'ibirenge aturutse kure, mwise neza mu irushanwa rya Miss Rwanda. Ubwo ahita atangira gukundwa n'Abanyarwanda, aramamara, ubwo aramenyekana cyane, ndetse noneho arakundwa pe, atangira noneho gukoreshwa. Ubwo abantu batangira no kuyashyira mu mazu yabo erega. Ubwo wageramo ugasanga ari amashanyarazi aturutse ku mirasire y'izuba. Niho nanjye navuze nti nubwo abantu bari kuyashyiramo, nanjye uwayashyiramo nkareba di. Ubu mba nyashyizemo. Nyashyizemo noneho ikiriya bareze kiba kirayamize, ntikiransubiza amafaranga yanjye. Ubwo gitifu w'umurenge niho yahise abatubwira ati aho kuyashyira mu biryabarezi mwayaguzemo mituweli k'amagara aseseka ntayorwe mw'abantu. Ubwo abantu bahita batangira kuzigura. Ubwo abantu benshi batonda imirongo bari kuzigura, noneho ubwo Gatera nawe niho yabonye abandi bazigura ati nanjye ariko wayigura nkayitunga di. Ubwo nuko barayiguze. Ubwo ayiguze abayobozi b'umurenge bahita bamutegeka kujya yororera mu kiraro. Ubwo noneho leta y'u Rwanda ibonye ziri kugura cyane kandi zangiza uruhu rw'abantu, noneho niho leta yahise izihagarika. Ubwo abantu bose bati ubwo abayisigaga bati mukorogo barayiciye. Ubwo abantu benshi baziguraga bashaka guhindura uruhu, bagahinduka nk'uruvu bagatangira kuvuvuka. Ubwo nyine niho noneho umukobwa yagize gutya aba arayiguze. Ubwo ayiguze noneho abonye polisi, ubwo ahita yirukanka kuko urabizi kuzigura ntibyemewe, cagura baraziciye mu Rwanda. Ubwo yarayiguze noneho ahita ayijyana yiruka. Ubwo arayijyana ariruka, noneho mu kuyijyana acenze babiri, acenze batatu, noneho igitego abagishyizemo. Ubwo agishizemo Man U ibitsinze Barcelone 2-0. Kara ubwo nyine kora subscribe kuri Shani Fab Official, ubundi inkirigito n'ahazaza n'ahagaruka. Murakoze.